ngo ya mateka umuntu nkanje nk'umuntu usanzwe ukina cyangwa se wakinye nako nakumva ngo ikipe imaze imyaka 12 gutsinda wowe wakora cyari nkawo nirihe banga bwakoresheje ibanga ibanga twakoresheje twabajyaje kubarusha imbaraga determination dukurikiza na tactique za coach ndandishimye kuko ibyo byarananiye abandi tubigezeho nge na bagenzi banje tubigezeho amateka tuyavanyeho reka utegereze ibizaza none twajya tubona kenshi ukunda kuba uvugana n'umusifuzi ku kintu cyo gutinza umukino biriya bintu ntushobora kuzabyongera mu zindi match ugasanga biba byabibazo ntabwo nawe utindije ko nako ntegeze ndyama bimwe byacu imbaraga zanjye cyangwa izundi ari wese arbitre ntabwo azipima niba ari bwo bushobozi bwanjye se nari mfite sawa murakoze.